mwanje kwiruka abakunzi ba Slim Jesus Entertainment reka turebere hamwe bimwe mu bintu by'ingenzi byaranze ubukwe bwa Meddy na Mimi bwahurije hamwe ibyamamare bitandukanye. Ubukwe bwa Mimi na Meddy ni ubukwe bwabere i Dallas muri Amerika kuri wa 22 z'ukwa gatanu 2021 bwari butegerejwe n'abatari bake mu Rwanda mu karere ndetse no mu bice binyuranye by'isi. Buri mu bukwe buhenze kandi bwahuje urungano nyuma y'imyaka igera ku 10. Umunsi umwe rukumbi ushimishije kandi umuntu abasha kugira uruhare mu kuwutegura mu birori bibahagira ni umunsi uhuza inshuti n'abavandimwe werekana abo muri kumwe mu buzima kuko n'abantu n'abukwe. Ubukwe bwa Meddy na Mimi bumaze igihe kinini butegerejwe yewe biranatangaje ukuntu bubaye nk'umuntu w'icyamamare ukunzwe n'abatari bake barimo abakobwa baba bamwifuza ku bwinshi nawe avuzwe ko ari mu rukundo cyangwa yabaye mu rukundo nawe wundi. Ngabo Medar Jobat wabaye rurangiranwa mu muziki w'u Rwanda amazemo imyaka igera kuri 13 benshi bamuzi nka Meddy kuko ari ryo zina yahisemo ry'urubyiniro yahuye na Mimi Mefira umunya Ethiopia barahuza maze bitangira gake gake mu mwaka 2017 binugwanurwa ko ari mu rukundo ibitarigeze bivugwa mbere. Icyakora iyo yabibazwaga yarabikwepaga nk'uko benshi bamera aho baba batifuza ko ibintu byabo byose bijya ku karubanda. Ni umukobwa bahujwe n'ifatwa ry'amashusho y'indirimbo na wa musimbura. Ubu bukwe bwabo bukaba bwabaye kwa 22 Gicurasi 2021 nyuma yuko Meddy yasabye Mimi kuzamubera umugore mu ruhame kwa 18 Ukuboza 2020. Aba bombi bakaba bemeje ko amezi atanu yari ahagije kuba biteguye kandi babitekerejeho ko bazabana mu bibi n'ibyiza. Ubukwe bukaba bwahurije hamwe ibyamamare birimo The Ben, KIT, Miss Batty Grace, King James, Adrien Misigaro, Emmy ndetse n'abandi benshi. Dore bimwe mu bintu by'ingenzi byaranze ubukwe guhera mu itegurwa ryabwo kugera butashye. Benshi bari bategereje n'amatsiko menshi ubukwe bitewe n'uburyo bwari bumaze iminsi butegerejwe amezi agera kuri atanu nyuma yo kwemeranya ko bazabana imbere y'abantu ariko ntibatangaza itariki. Ikindi cyateraga abantu amatsiko agiye kure ni ukubera ko inkuru nyinshi zigaruka ku muziki nyarwanda ku kigero cyo hejuru hagarukamo uyu muhanzi bitewe n'ibigwi bye byivugira kuruta amagambo dore ko atanavuga menshi mu buzima busanzwe. Indirimbo Kentra yatumye abantu barushaho kugira amatsiko yaje mu gikorwa cyateguwe na Kigali Protocol Lexon Production n'inkoramutima mu gikorwa cya Mimi na Meddy cyaciye mu bitangazamakuru binyuranye hagamijwe gushakisha abanyemana bazaririmba mu ndirimbo bamukoreye nk'uko nawe azikorera abandi. Kimwe no kuzamura impano nshya mu ruhando rwa muzika, Meddy ari mu bayoboye aza no mu b'imbere mu Rwanda no mu mahanga izo mpano nshya zikaba zaranabonetse. N'indirimbo y'urukundo yakorewe igasohoka yitwa I Can't Try ikakirwa neza n'abakunzi b'umuziki by'umwihariko abafana ba Meddy nk'uko wabireba ku mbuga nkoranyambaga zabo uhereye kuri Instagram ya Meddy News, Meddy Update, inkoramutima n'ahandi. Ubukwe bwitabiriwe n'abahanzi bo mu rungano rumwe banaherukaga guhura bose bari hamwe mu myaka nk'icumi ishize kuko buri umwe abahugiye muri gahunda z'ubuzima buba butoroshye. Muri abo harimo The Ben, Kate Cavio, Adrien Misigaro, Miss Grace Bahati, Emmy ndetse na Shafi. Ruhumuriza James wamamaye nka King James akaba ari muri abo yitabiriye ubukwe bwa Meddy avuye mu Rwanda akaba agaragaye yambaye ikoti risa nk'irya The Ben ry'umutuku werurutse cyane. Ni igikorwa gikomeye kuko abandi bitabiriye ubukwe basanzwe batuye muri Amerika ariko kubateza indege akajyayo bigaragaza umubano udasanzwe aba bagabo bafitanye. Umuhanzikazi umwe w'umunyarwanda yigeze kubazwa ku mpamvu ubukwe bwagizwe ibanga asubiza neza ati ubukwe si igitaramo. Nibyo koko umuziki ni akazi kandi habaho ubuzima bw'akazi n'ubw'umuntu ku giti cye. Nubwo ari akazi katuma uwakumenye atarana kubona yumva ahangayikishijwe n'uko uri mu bibazo n'abumwe cyangwa babiri cyangwa se imbaga nyamwinshi y'abaguhangayikira. Bityo rero bitari mu bihe by'amage yonyine no mu byishimo haba hagomba kujyaho uburyo bwo kutabicisha amatsiko. Amakuru nyayo ku bukwe bwa Meddy na Mimi akaba yabanje kubura mu buryo bugaragara ariko guhera ku wa 15 Gicurasi 2021 ibintu byatangiye gusobanuka ubwo Mimi yasezeraga ku rungano rw'abakobwa n'inkumi akabifuriza kuzagira umugisha nk'uwe akanabasaba kumusabira ngo azubake neza akabasezeranya kubasengera no gukomeza kubaba hafi nubwo asanzwe yihebeye ngo bihuze bizira iherezo. Iyi ni Slim Jesus Entertainment, kora subscribe dukomeze tugendane gatanu kuri gatanu.